turiteguye nkuko umutoza amaze kubivuga undi biranagoye ko nyuma y'uko yavuze nanjye mvuga undi nyuma ntegereje wende ko ari ibidasanzwe muri bumbaze ariko mu by'ukuri turiteguye kuko njye ntabwo imyitozo ndi buvuge ko ariho ibyumweru bibiri imyitozo navuga ngo yatangiye ukwezi kwa munani ku itariki zirindwi twitegura kujya mu gikombe cy'isi cyabiri muri Egypte umwaka ushize kuva icyo gihe tukajya muri Egypte tukagaruka ntabwo imyitozo yigeze ihagarara twakoraga mu byo bita amaligue bitewe n'abakinnyi aho bahamagaye baturutse mu maclub hari uburyo bagiye bahuza uturere tugakorana kandi twakoraga iminsi ine mu cyumweru navuga rero ngo twiteguye neza yaba abakobwa cyane cyane ariko bari bumvuga ko kapiteni w'abahungu nawe ari bumvuge ariko kuko turi timu imwe twese turiteguye abakobwa twe turashaka no kugaragaza yuko umwanya wa gatanu dufite ubu ku isi ari ibintu bitamanutse gutyo gusa ari ibintu twakoreye kandi tumaze igihe kinini cyane dukorera ko byari inzozi zacu tugitangira gukina aho twahuraga n'amayikipe akomeye ku isi ukibaza abantu ukuntu ibintu babigenze ukibaza igihe abantu batangiriye gukina kugira ngo babe ari aba gatatu aba kane ku isi ari aba mbere tubyumva ari nk'ibintu by'inzozi tubona n'umwanya wa cumi bwa mbere tuwugira twaraserebye ariko kumva turi aba gatanu ubu turi mu bihugu abantu batekerezaho abatoza batekerezaho abakinnyi batekerezaho ndetse na World Paravolley ihagarariye Sitting Volleyball ku rwego rw'isi itekereza ikipe ya gatanu ku isi ni ibintu byadutunguye ariko bidutungura twaranabikoreye twumva turanezerewe mu mutima uyu mwaka rero dushaka kugaragaza yuko ibyo bintu bitamanutse gusa ahubwo ari ibintu twakoreye amayikipe tuzahura nayo bayababwiye amenshi ntabwo tubigira duhura nka Zimbabwe na Nigeria n'ubwa mbere tuzaba duhuye nabo ntabwo tuzi uko bakina ntabwo tuzi abakinnyi uko bameze ntabwo tuzi taye zabo ariko nka Kenya benshi muri mwe murayizi ni ikipe twagiye duhangana cyane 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 muri shampiyona ya Afurika ko imyaka ibiri ishize dutegura Brazil tunategura Tokyo byabereye mu Rwanda ikipe yagiye itugora ndetse tukagera finali tugahura na Egypte nayo ikatugora uyu mwaka yo itanari itazitabira navuga ngo Kenya ubu ngubu niyo navuga ngo turayizi nubwo nayo tudaheruka hashize igihe kinini kuko ntabwo yagiye yitabira amarushanwa mpuzamahanga twagiyemo ariko mu by'ukuri mu magambo make navuga ngo turiteguye kandi hari ikintu gikomeye tugiye kugaragariza abanyarwanda mu gutangira umwaka wa 2024 ndetse twitegura tunashaka tunafite inyota kujya muri Paralympic za nyuma ya Covid kuko Tokyo byari muri Covid ikomeye navuga ngo yari na Paralympic itaryoshye cyane nk'iyo twitabiriye ya Brazil turanyotewe rero kujya mu mikino Paralympic izabera i Burayi kandi turabizi neza ko tuzabishobora murakoze